ni igitabo cya Nightingale agira atya akifata abantu 100 mu isi yobo batangira urugendo rwo gushaka akazi no kwiringira kuzaba abakire, kubona akayabo no kubaho neza bishimiye isi batuyeho. Bose nibura ibyo bakabitangira biruka ku butunzi ku myaka 25 y'amavuko. Uzi uko bibagendekera bose ubwo ngubwo ko ari 100 ku myaka 65 y'amavuko. Ababandi 100 bose batanu gusa ku mpuzandengo rusange mu isi nibo bazabigeraho, bakaba babayeho ku kigero koko bifuje kugeraho cyangwa se baranaharenze. Kuba bikurikirana neza uzibaza buri gihe noneho ngo byagendekeye bita abasigaye 95 bose. Muri aba ku myaka 65 uzasanga batarakennye byo gutsindahara, barakomeje no gukora kugeza bashaje uko nguko bakiruka hirya no hino mu mijyi. Kubaka amazu byarabananiye, gutunga ngo babeho ubuzima bifuje byaranze neza. N'ababakomokaho bazabaho bahiga ubuziraherezo, abakene kimwe n'abase n'abanyina. Kuki benshi basigaye uvanyemo batanu gusa muri babandi 100 bose batsinzwe byabananiye neza. Nicyo kibazwa byagendekeye bito ubushake budatangirwa n'urumuri rw'icyizere cyose bahagurukanye ku myaka 25 bagerageza byose ntacyo batigeze bagerageza mu bibaho byose, bikaba bitarigeze bigira icyo bibagezaho kugeza kuri ya myaka 65 yose. Inzozi zabo zavuyemo iki? Zagiye hehe? Icyizere n'imigambi yose bakoze kuki rero hakomeza kubaho ikinyuranyo gihambaye hagati y'ibyo bizeye kugeraho n'ibyo bagezeho? Icyo nicyo Nightingale yise the strangest secret, ibanga ridasanzwe. Yaranditse ati mu myaka yashize Dr. Albert Schweitzer yabajijwe n'abanyamakuru bati Dr. abantu bo bibagendekera bite muri ibi bihe? Nawe yaratuje akanya gato ubundi ati nta kindi kibabaho kidasanzwe, ntabwo batekereza nta kindi. Nicyo tuganiraho ubu. Uyu munsi tuba mu isi igeze mu bihe byayo byiza bisumba ibindi byose yanyuzemo. Ntuzishuke ngo nashukwe n'abakomeza gukumbura ibya kera. Ababyeyi n'abakubanjirije ngo bakuboneye izuba iryo bararyiboneye koko, nawe aho uriboneye biracyari ryarindi. Nta kundi baribonye kutari uko uribona ubu ngubu nawe. Niko ryahoze ni nako rizahora. Uzahora ubwirwa buri gihe kandi ubisubirirwamo ng'ubwiza budasanzwe bw'ibihe byashize. Ntabwo nta kindi gihe na kimwe cyabaye isi yabayeho mu ikoranabuhanga ritangaje n'umweru, ubutunzi n'ubukire budasanzwe nk'ubu ngubu. Ni golden age, ibihe by'agasongero k'ibitangaza by'umusaruro n'imibereho myiza muri byose ku kiremwa muntu. Igihe cyo ni iki ngiki cyonyine, nta kindi kigeze kibaho. Ukwiye kwicara ahubwo buri munsi ukeye muri ibi bihe ukagira uti today is that day. Uyu ni wo wa munsi byose bishoboka. Nibyo, uyu ni umwe mu minsi yategerejwe igihe cyose kuri benshi, nawe urimo no munsi byose bishoboka, nta na kimwe kibivuyemo. Isi nibwiri mu bihe kiremwa mu cyarose kuzabamo, kandi abakurambere henshi baranabikoreye ngo bigerweho. Nicyo gihe cy'ibitangaza byose byarozwe ku kiremwa muntu mu iterambere ryose rishoboka. Ibihe kiremwa muntu cyarose mu myaka myinshi cyane, byinshi byanahindutse impamoko ko muri ibi bihe isi irimo. Nyamara nyine n'ubundi kuri 95 mu bantu 100 batangira umuvuduko birukanka cyane bagambirira kwiteza imbere no guhindura ubuzima bwabo, bakabitangira ku myaka 25 y'amavuko. Birangira n'ubundi mu mpumu zidasanzwe no guhobakira mwiyo bagurika ridasanzwe, bakabyumva kandi bakabibona neza nta rutege namba rusigaye n'amaso yewe ari mahuma. Ku myaka 65 marathon y'imyaka 40 yose ugahagarara ugasubiza amaso inyuma ugasanga atari metero nyinshi wagenze. Muri aba bose 100 urugendo uburyo ruteyemo mwese ku myaka 65 umwe gusa muri babandi batanu twavuze niwe uzabasha kugera neza ku iherezo by'amasiganwa y'ubuzima, akaba ari we umwe wenyine bizitwa ko ari umukire nyabyo, kuko yageze ku byo yagambiriye kugeraho byose. Naho babiri muri babandi 100 bose bo bazaba babayeho cyakora mu buzima bwitwa ko bari independent, nta nkunga, umushahara cyangwa se igihembo cy'undi wari wese bakeneye, bifite bagira n'abandi ahubwo bakaremera n'abatari bake muri bo baramutse batabaye ibisambo n'ibisahiranda. Abandi babiri muri babandi 100 bazageza kuri ya myaka 65 bari abakozi baba abandi 3 bari mu mukiro umwe n'abifite babiri. Muri aba bantu bose 100 rero havuyemo abangabo 5
hazabamo 55 bazaba bakene bikomeye broke, batabasha kubona urufaranga rwo kwigurira iby'ibanze bikenerwa mu buzima bwa buri munsi, kuva ku mafaranga y'itiki kugera ku muti wo guhanaguza amenyo n'inkweto. Bazaba bakeneye ubufasha ngo bakomeze kubaho. 40 muri babandi 100 buri hagati y'ubukire n'ubutsinda. Hari abazaba babarizwa nta cyizere gihagije n'umurongo umwe uhamye. uyu munsi hari ababona iby'ibanze bikenewe, ejo bakaba babibura, gutyo ubuzima buri hagati y'urwunguko no guhomba. Ni ubuzima barangiza ari nk'abacanshuro, ni ibiraka n'akazi kunguka babona cyangwa ntibabone. Imyaka 65 yuzura ari uko nguko ubuzima buteye ku bandi 100 mu gihe batangirira rimwe n'icyizere cyose kuri bose. 5 bakagera ku nzozi, bamwe bakanazirenza. Ahubwo 55 abagahama mu rungabangaba, 40 bo mu bukene butagira izina. Bitugendekera bite rero? aha habanza gusobanurwa neza icyo kugera ku nzozi n'intsinzi mu rugamba rw'ubuzima n'imibereho ari cyo. Ni success mu buzima. Kugera ku nzozi zawe ni iki kitari ukujyana n'ishyirwa mu bikorwa mu ngiro ry'ibitekerezo imishinga yawe yegamiyeho. Nta kindi kitari icyo ngicyo, nicyo gisobanuro cyasumba ibindi bisigaye kuri iyi ngingo. Kugera ku ntsinzi ni ukubura umwarimu ariko kwigisha ari byo washatse kandi wifuje gukora mu bisigaye byose mu yindi mirimo n'akazi bibaho. Kugera ku nzozi n'intsinzi mu buzima ni ukubura rwiyemezamirimo, ukaba ufite ikigo cyawe ushobora gushora imari mu ishami ry'ubucuruzi bw'ibyashara wihitiyemo cyangwa no mu yindi mirimo na serivisi wahisemo. Kugera ku nzozi ni ugushyira mu bikorwa mu ngiro ibitekerezo imishinga yawe yegamiyeho, ukaba ukora ibyo warose gukora igihe cyose, bikaba bigutunze unabyungukiramo ko wabiteganije. Muri urwo rugendo benshi turahatsindirwa bikomeye. Rollo May ni umwe mu banditsi b'abahanga babayeho mu bihe byose mu bijyanye n'imitekerereze n'imigenzereze ya muntu. Yanditse igitabo Man's Search for Himself, urugendo rwa muntu mu kwishakisha ubwe. Aho ngaho haragira ikinyuranyo cy'ubutwari n'umurava mu buzima bwacu mu bandi, si ubugwari ahubwo ni uko banyamugiye bijya kurwana no kwihuza n'abandi, conformity. Aho niho ibyabenshi bipfira imyaka yose bayitera inyoni mu mpombo no kwiruka mu nzira z'abandi zitari izabo. Ntibazi icyerekezo cy'inzira barimo iyo kigana, n'isura y'iherezo ry'urugendo ntayo bazi. Ni ukuba hari icyo ushaka ariko utazi icyo ari cyo. Ibyo rero byitwa gucanganishirwa kugeza imyaka ibaye 65 umutwe warabaye uburere. Ubuzima muri rusange buteye ku buryo niba nta bindi bibazo byihariye by'imibereho n'amateka, icyo gihe tumenya gusoma ku myaka 7, ni ku myaka noneho 30 umuntu amenya kubaho icyo ari cyo n'icyo ubuzima ari cyo. Ni imyaka ihagije ugira igisobanuro nyacyo cyo kubaho utibereyeho ubwawe wenyine, aho gusobanukiwe neza ko hari n'abandi ukwiye kuba hari ibyo ufashamo mu mibereho yabo. Abo ngabo bakabamo n'umuryango ahubwo. Nyamara imyaka ikarangira ari 65, kubaho twihagije ubwacu bikiri ikibazo tutabishoboye. Nyamara mwese iri mu bihe by'iterambere n'ubukire bihambaye itigeze igeramo na rimwe mu bindi bihe byose byabanje. Kubera iki? We conform, turakopera ubuzima bw'abandi tudashobora kubamo na rimwe. Urugendo rutari rwo no kuyoba kuko atari urwacu. Si ikibazo kinagarukwaho gake, kuki impande zawe aho ngaho uzabona abantu bafite ubuhanga bw'ikigero gihambaye kandi banafite umurava rwose bashakisha kugira ngo bagire ibyo bigezaho biteze imbere, ariko bikanga burundu ntibagire icyo bageraho cyihariye cyajyana n'umurava udasanzwe bakorana kimwe n'ubumenyi bafite. Nta karengane kihariye bagiriwe, nta politiki zibyivanzemo zibasubiza inyuma cyangwa zibahamya hamwe, mu gihe impande zabo naho huzuye abandi. Bigaragara neza ko nta n'imbaraga cyangwa ubuhanga ubwo ari bwo bwose budasanzwe namba bihariyeho, ahubwo ugasanga atari n'abakozi bahambaye ariko bakaba bafite byose binarenze ibyo bakeneye. Ahubwo abo basa n'abafite magic touch, icyo bakoraho cyose gihinduka ubutunzi mu kanya kadasumba ko kuvuza mw'inoni. Niyo mpamvu utazabura kumva mu Kinyarwanda ngo nakagira igiti agira akaboko, abandi bati naka icyo akozeho cyose gihinduka zahabu. Isi waranabibonye ahubwo ko bafite ibyo basa n'abagezeho bakomeza n'ubundi kugira ibyisumbuyeho, naho batagira icyo bafite nagita ahubwo byagaragaraga nkaho bafite nacyo kikavaho bakomeza gusubira inyuma. Si iby'imyaka cyangwa se imigisha n'ibivugwa byo wariye ngo ko ari gukomeza kurya cyangwa wanyoye agakomeza gusoma kugeza asinze. Oya, si ibyo. Kenshi ikinyuranyo cyonyine kiri mu ijambo rimwe, intego. Iyo ngiyi igira icyerekezo, ntube nyamukurikira izindi cyangwa abandi, ugahitamo noneho inzira yawe nyine. Ntabwo uririmba ngo ugiye kuba n'umuhanzi kuko hari abandi wabonye ari abahanzi bakambara impeta za zahabu nyayo baguze mu mafaranga y'ubuhanzi. Ntabwo uhitamo no gukora ubuhinzi kuko hari abantu zibabushoyemo imari bakunguka batiriwe bashora mu by'ikoranabuhanga wenda.
nta ntego nta n'amahitamo. Ubuzima butera nk'ikirere, uburyo gihinduka mu kanya gati kabiraguye iri ku butaka mu kandi izuba rikaba rimena agahanga. n'ubuzima bushingira kuri circumstances ibiriho, ubwo nta n'ikiba kigambiriwe. Nibyo kuvuga ngo ntawamenya sha, buriya wenda wabona nanjye nzaguha ikineke, wabaza ubivuga uti ntekerereza haryo uzabigenza ute? Ati ntabyo nzi, ariko nyine buriya wasanga nzabigeraho bikazabaho. Iyo wasanga ibijemo hagati muri ayo magambo niko kwakubaho umurungabangaba. Ntawamenya, wasanga mu batamenya ubyivugaho nawe akaba arimo. Fata urugero rw'ubwato. Ubwato buhaguruka ku nkombe, urugendo rwose ruhushanije neza. Ubutwaye abazi neza igihe agomba kumara mu nyanja hagati y'inkombe yahagurutseho n'iyenda aza kugeraho ku musozo warwo. Iyo ni intego, kandi ni nako buri gihe bigenda, nibura ku kigero cy'999% ku ijana byitwa kugira intego. Utekereze noneho igihe waza mu bwato ufite urugendo, wabaza kapitani w'ubwo bwato ugiyemo akakubwira ko muzasohoka mu mazi nko mu minsi 7 cyangwa 25. Iyo ngo nko mu minsi, iyo nk'irindwi ni ukugenekereza ko ibyago byose naho igereranya hagati y'iminsi 7 na 25 n'ubusazi bwagatumye uhita ufata utwawe ukivira muri ubwo bwato bwangu udakomye, ukisubirira imuhira ukazagaruka wenda ku butego ubundi. Ubwo n'ubwato bizarangira byanze bikunze mu buryo burimo kurohama burundu cyangwa se komokera ku nkombe y'ubutayu iyo umuntu n'umwe uburimo atigeze ateganya kwerekeza. Intego ni icyerekezo ku buzima, nuko nguko nabyo bimeze kuri buri wese, kandi byihariye nanone ukwabyo kuri buri wese. Ubuzima si ubwato buhagurukira hamwe ngo bwerekeze hamwe, niyo haba hamwe kandi nabyo ikirere nticyahora ari kimwe. Ibyo bigatuma n'igihe cy'urugendo kitangana n'ibindi byinshi cyane byo kubanza kurebaho, nk'uko kandi no ku bagenzi babiri baburimo n'ubundi nyuma yo kugera ku cyambu urugendo rusojwe nabwo mu mujyi ukurikiyeho ntabwo berekeza hamwe, nta nubwo bajya gukora bimwe. N'urugendo rwihariye rero kuri buri wese uko byamera kose. Ku rundi ruhande, umuryango mugari w'abantu n'ibihugu batuye byakabaye biteye uko nguko. Ikiremwa muntu ni inyoko iri fixed, nta gushakisha kudasanzwe no kubahatisha nk'uko byitwa. Ibihugu bizima n'imiryango mizima abantu babamo, politiki igenderwaho kandi ikwiye ni iyi ngiyi. Ntawe ukwiye kugambirira kubuza ushoboye gukira, kwikungahaza byishoboreye ubwe, kubigeraho koko ku rwego rw'agatangaza uko abishoboye kose. Uwo ntabwo akwiye gutegura ibihato mu nzira cyangwa ngo hagire undi uza gushinga politiki zimushyiriraho imipaka, zimucira ibirongo atarenga, cyangwa ngo hagire undi uza kumubwira ati rekera aho ngaho, mu gihe byabikora mu nzira zemewe. Icyo kikaba kimwe n'abantu kandi nanone bakabayeho mu buryo buteye uko, ni ukubuza ahubwo ab'intege nke n'ubushobozi buto gutakaza no gukena, babura n'iby'ibanze bibatunga. Ntubuze ukira gukira, ahubwo ubuze uwagakennye bikihangarirwa kugera aho ngaho, kuko ibibazo bye bihinduka ibya bose. Ibihugu n'imiryango migari abantu tubamo mwese yo muri ibi bihe ukwiye kubirebesha amaso areba atya. Tubaho nka convoy cyangwa se uruhererekane rw'amato y'intambara ashoreranye mu mugambi umwe wo kugaba igitero, twese tuyarimo. Ni igihugu cyose gihinduka icy'intege nke no kunanirwa kuzamura abakennye, nk'uko muri convoy nk'iyi ngiyi hakorwa ibishoboka byose ngo ubwato bw'umuvuduko muto bugume muri formation mu itsinda rigari ry'andi mato, kuko nabwo bukenewe mu gitero. Ni amato n'ubusanzwe abateye mu buryo butandukanye, bumwe buzaba ari bunini bube bunapakira byinshi, ariko wenda ari nabwo bugenda gake, ubundi bwihuta ariko butanarasa kure, n'ibindi byinshi butandukaniraho. Uko bwatandukana kose ariko buri bwato muri iyo convoy buba bwihariye ukwabwo, kandi ari ingenzi cyane mu gitero kigabwa, ku buryo kubusiga ariko gutekereza nabi kwa generali bihinduka imibare mito isenyera convoy yose icyarimwe igihura n'umwanzi. Ni nayo politiki yose ishingiyeho ibihugu by'abategetsi b'ibisambo n'abasaruzi b'abakire bidasanzwe. Ibihugu byabo nabyo bikaba ibya mbere by'intege nke muri byose. Bo baba ari 7, 10 cyangwa 20 n'imiryango yabo, bimaze iki? Ntabwo ari kinini mu bihe birebire. Ku rundi ruhande kandi ibyo ngibyo ntaho bihurira n'ubukapitalisti cyangwa ubukomunisti, ariko rero nabyo bikagira urundi ruhande rw'ububi bwabyo. Ibyo bitanga umutekano runaka muri gahunda zitandukanye cyane n'ubutabazi bwa politiki, ku buryo uzasanga kubaho, kurya no kuramuka kenshi bihinduka ibitarimo umubare no gutekereza kundi kwihariye. Ni gahunda nyinshi z'uburezi no kubona ubuvuzi n'ibyo kurya byose ku kigero runaka byitwa plateau. Icyo nacyo kukirenga bamwe bataharemariye nibyo bihinduka nabyo gufata umwanzuro.
abahanuzi, abafilozofa, abanditsi n'abandi biswa abahanga muri byose bihurira ku cyitwa ubumenyi bwa muntu mu isi ntabwo ari byinshi bigeze bemeranywaho neza ngo babyumvikaneho, kereka iki kimwe mu byo batigeze bavuguruzanyaho bike urufunguzo rwo kwigeza iyo ujya n'uru. Twese ibyo turi byo ni umusaruro w'ubushobozi bwo gutekereza dufite, nta kirenga kuri icyo. None ibyo byose ko binumvikana neza byoroshye bitaza mu gushakishiriza kure, kuki ubwo abantu nka Yuri Nightingale babijyana bakabigeza mu byitwa The Strange Secret, ibanga ridasanzwe. Mu by'ukuri si ibanga habe na gato, byagarutsweho kuva kera cyane n'abahanga ba kera, bikomeza no gusubirwa n'izindi nshuro nyinshi mu bindi bitabo bya kera birimo na Bibiliya. Ariko rero ngo byaba bisomwa na bake, muri abo bake babisoma nabo bakongera kuba bake kurushaho mu kubyumva no kubishyira mu ngiro. Marcus Aurelius ni umwe mu bahanga babayeho, akaba n'umwe mu bami b'Abaromani. Yaranditse ati ubuzima bwa buri muntu icyo buri cyo ni iki ibitekerezo bye bibuhindura. Benjamin Disraeli yabaye minisitiri w'intebe w'Abongereza, wati hafi buri kintu kirashyira kigashyika burya ku bazi gutegereza bikwiye. Uw'intego atigeze afasha hasi guharanira azayigeraho, nta kigeze kinanira na rimwe ubushake bwo kugikora. Umwanditsi n'umufilozofi w'umunyamerika William James ati tugomba gukora nk'aho ibyo dutekereza bikiri no mu bitekerezo ubwabyo byarangije guhinduka ibikorwa biriho tubona. Iyo tubigenje uko igihe gishyira dusanga byarabaye byo mu buryo tutigeze tunabona neza igihe byagereweho, kuko intekerezo zifatika buri gihe zihuza n'ubuzima nyabwo tubaho. Ni ikibazo gusa cyo kudafatira rimwe ibintu igihumbi. Ni ikinini icy'ingenzi gihinduka urufunguzo ku bisigaye byose. Dr. Norman Vincent Peale ni umwe mu bapasitori banditse byinshi ku ntekerezo za muntu. Harimo gutekereza mu buryo buri negative bitarangira, utekereza ko ibintu bigoye, ko ntacyo utakoze ariko wenda byanze, nawe umusaruro uzahora uri negative, ntacyo uzageraho nyine, kuko ariyo nzira icyerekezo cyawe n'umurava byose bizaganishamo. Hari imbaraga nyinshi kandi cyane zidasanzwe mu buryo uhitamo kwitekerezaho no gutekereza ku bikuzungurutse byose, ibikuri mu mutwe igihe cyose, bigena uko witwara n'umusaruro wose w'ibyo ugeraho. Ufite umunabi wa karande, ubwoba, igihunga no gucanganukirwa utazi ibyo urimo n'ibyo ukora nuko bigenda nyine. Waba ntacyo utekereza, icyo gihe nawe ntacyo ubura icyo nyine, kuko ntacyo utekereza. Ibitekerezo bya muntu ujye ubifata nk'umurima. Umurima utanga amahitamo atabarika ku bahinzi. Umuhinzi yateramo ibyo ashaka byose, ntacyo ubutaka buzaba bwitayeho ku mahitamo ye, ibyo ari byo byose buzabyakira. Niba ufata icyemezo biramureba. N'intekerezo zawe nuko nazo zizagusubiza ibyo uzirezamo, niwo musaruro. Umuhinzi uzaba ibintu n'ibigori nibyo n'ubundi azasarura, kimwe nuko bizaba iby'ingano bizajyana n'ubundi no kuhira kwe no gufumbira ubutaka. Byose nuko bigenda no ku bwonko bwa muntu mu kazi no gutekereza kwe. Ni Bibiliya ku ngingo nk'iyo ngiyo nayo itabijya kure. We reap what we sow, uzabira icyo wabibye. Abagalatia 6:8. Nubwo ubwonko bw'umuntu buteye mu buryo bw'urusobe ruhanditse kurusha ikindi kintu icyo ari cyo cyose kibaho mu isanzure, ku buryo butahita bujyanishwa gutyo n'ubutaka cyangwa umurima, ariko ikibazo aho ngaho buri gihe kiba kimwe gusa. N'ubwonko hafi twese tuvuga bukora kimwe, tugahera ku bintu bimwe twese, kurira kimwe, kubabazwa na bimwe, tugashimishwa n'ibindi, twese mu buryo bumwe. Gukunda no kwita ku bintu ahanini usanga biciriritse cyane, bibonekera rimwe hose mu buryo bumwe, ku buryo aho rero bisaba kwihimbira inzira ituvana mu migenzereze gakondo cyangwa se rusange yibanze iherwaho mu buryo karemano budasaba byinshi, kuko bishyizana gusa nyine aho ngaho. Kurenga aho ngaho niyo ntambwe ya mbere mu iterambere rya buri wese. Kuhatsinda no kuhanezererwa nibyo bidushyira muri 95 mu ijana, tugira imyaka 65 tutageze no muri kimwe cy'igihombe cy'inzozi twabadukanye ku murasire wa mbere w'izuba ry'imyaka 25. Dutangira ngo ibintu byinshi tubifite ku buntu, bitanasabye gutekereza kundi no kurema byinshi. Ikidasanzwe kikaba ko iby'agaciro nyako ahanini tutanabyitaho ngo twongere kumenya n'agaciro kabyo, kuko biba biri aho ngaho twaravutse tubihasanga. Ibyishyurwa amafaranga nibyo twita iby'agaciro nyine tukabitaho umwanya wose, mu gihe nyamara ibyo ngibyo ari uburyo bucuritse cyane bwo gutekereza. Ibintu byose bitagurwa hafi twese tubona ku buntu, mu gihe nta bibazo byihariye duhuye nabyo. Ibyo ahubwo nibyo by'agaciro gasumba ibigurwa byose. Ibyo birimo bwa bwonko bwo gutekereza kutugeza hose ubwabwo, n'umubiri n'ubuzima
icyizere, inzozi, intumbero n'intego twiha, ubwenge, roho, urukundo rw'imiryango n'abana, inshuti n'ibindi byinshi cyane bitabonerwa igiciro icyo ari cyo cyose. Ibyo byose ni ubuntu mu buryo rusange, nyamara tubyitaho gake. Ibigurwa amafaranga byose ahubwo mu bundi buryo imbere y'ibyo bindi tugarutseho, ibyo byose tubona ko ari iby'igiciro n'ubundi ntabwo bigura kuba ari iby'agaciro gato. Igiciro n'agaciro ni ibintu bibiri bitandukanye cyane. Ibyo byose bisaba amafaranga, ni ibintu burya byanavaho bigasimburwa igihe icyo ari cyo cyose, ubuzima bugakomeza. Ni ibintu byatakara cyangwa bikaboneka n'ubundi ubuzima bugakomeza nta kibazo kidasanzwe kibayeho. Ni ibintu n'ubutunzi byose byashya bigakongoka, bigasibama burundu, bigasahurwa cyangwa bikangizwa, ariko n'ubundi benshi bakaba bakongera kubyisubiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndetse bikaba byakwisubiramo na kenshi, buri gihe bikagenda uko. N'amafaranga ubwayo, umwe aba afite miliyoni 10 uyu munsi, ejo akaba nta n'urutubo yafite, bugacya akongera akabona andi nk'ay'inshuro 4 gutyo apfa kugira gusa igishoro n'ubumenyi bukwiye, nta kindi. Nyamara byinshi mu bitagurwa twagarutseho nta na kimwe, habe na kimwe wasubirana niyo wagira amafaranga y'isi yose. Ni iby'ubuntu, igiciro ntacyo, nta faranga na rimwe, ariko mu gaciro nta kibisumba na kimwe mu bibaho. Muri ibyo byose ufate ku bwonko bwawe, n'ubwiza n'ububi, ubuziranenge bw'ibitekerezo n'intekerezo zawe, ariko nanone byihariye bijyanishijwe n'ubwonko. Ubwo ngubwo ubufate ko bushobora gukora ikiraka cyose ubushinze. Ikibazo nyine gihinduka ngo n'iki tubumaza, hakaba ikindi kibazo giteye nko kubutinyisha. Humura, kimwe mu bintu utari ukwiye kugirira impuhwe na nke zo gukoresha no kurushya ahari ni ubwonko. Nta bubabare namba bibaho ubwonko bujya bugira. Nta gutekereza no gukora bigira icyo bikora ku bwonko, ahubwo uko bukora ariko butyara. Ubwonko bwo butandukanye n'umurima ndetse n'ubutaka muri ubu buryo. Ubwonko ntiburazwa nk'ubutaka ngo buba buretse guhingwa kugira ngo bwisunganye buzongere guhingwa bwera byisumbuyeho. Oya, ubwonko bwo buraza bupfa kugeza buhonnye. N'ubwonko bundi bubasha byinshi no kuba bwabikorera ahubwo ni icyarimwe. Ikindi kibazo kikaba uburyo tujyaho tukabukinisha, tubukoresha utuntu duto nk'abakinisha imashini mubazi ngo duteranirize rimwe guteranya birindi, dushakisha igisubizo cya kabiri gusa. Ntacyo utekereza ubwo ntacyo uraba cyo nawe, naho ibyo utekereza nibyo bituma uruburiwe. Hanyuma kandi n'ingano y'ibyo utekereza nawe nuko uzareshya nyine kimwe nabyo. Bityo banga ridasanzwe rya Nightingale ritari n'ibanga kuko ahubwo rikirwa ryo rishyirwa mu bikorwa. Kuri ibyo byose tugarutseho bihuzwa maze rikagenda rikitwa ry'agatangaza k'urugendo rw'imyaka 40 hagati ya 25 na 65 mu bantu 100, tukishyura ubwacu mu byiciro tubarizwamo mu matsinda ya 5, 55 na 40. Bisa no kwikatira wigenera ubwawe n'itsinda ubarizwamo muri aya 3 twagarutseho. I fixed